biganiro cyangwa se ingingo z'ibiganiro nababwiye mu kanya tugiye kuganiraho nabwiye ko duhera ku ngingo ibabaje cyane ibabaje rwose kuko umuntu yakwibaza igihugu cy'u Rwanda kuko ibiganiro byacu tubyerekeza ku buzima bw'igihugu cyacu ku buzima bw'abanyarwanda aho ngaho niyo ntumbero yacu tukaba twibaza tuti ingingo tuyeganiraho iribanda ku cyerekezo cy'igihugu cyacu kuko tubinyujije mu ishusho y'umuyobozi umuyobozi w'igihugu cyacu Perezida Kagame wumvikanye arimo ku kubwira abayobozi bari bashoje ikintu cy'amahugurwa yavuze amagambo yavuze ijambo ry'isaha imwe n'iminota ngira ngo 40 hafi sindeba neza ndabireba ariko igice cyaryo kwari ukubatuka si ukubatuka nta nubwo ari wonyine yatutse ahubwo yatutse yageze aho ngaho noneho yubahuka n'abanyarwanda yubahuka abanyarwanda arabatuka ku mugaragaro arisihinga arabatuka abanyarwanda tukavuga tuti ese ibyo bintu uko ari amahano hari uwavuga ngo ndimo gusebanya ndagira ngo mu gihe n'abashyitsi bacu batumirwa bacu mbategereje reka manze mbashyireho agace gato k'ijambo k'ijambo yavuze mwivire nawe mutagira ngo wenda ni ugusebanya cyangwa se hari ikindi dushaka nta kindi dushaka ni ukugira ngo igihugu cyacu kiyoborwe neza igihugu cyacu kigire icyerekezo kiganishamo abanyarwanda reka rero mbumvishe ako gace agace gato rwose n'iminota itageze no ku icumi aho perezida wacu nyine perezida Kagame abajya bambuza ngo singa ngiye kuba ari perezida wacu abatumva ko ari perezida wabo njye mbona ko ari perezida w'abanyarwanda kubera ko ayoboye igihugu cyabo ntabwo rero navuga yuko atari perezida wabo ariko yavuze amagambo ateye kwibaza niba we yiyumva ari perezida wabo koko yewe ntangiye nanjye kubishidikanya reka twumve aho gace noneho tukaganireho rwose ibyo uvuga nibyo ariko icyo ngishaka kumva ntaramwumva ariko hari ikindi nkeka ntabwo nari nzi ko abanyarwanda ari uko biteye ubundi nari nzi ko rwanda banga umugayo abanyarwanda ba ikintu mu rurimi rw'amahanga bita kuba spineless mu kinyarwanda umuntu yabigira ati ni abantu bari aho batagira innocence batagira n'umutima ushobora kwanga ikintu ngo uvuge ntabwo icyo gishoboka ndacyanze ibintu biri aho bihora bimeze nk'iki mbese icyondo biri aho bifobagana bitagiramo akantu gakomeye wumva wa muri aho ubu icyo mbivugira hari ugutinya kubwira umuntu ko akora nabi kubera ko bifitemo inyungu ariko hari no gutinya kumubwira gusa kubera ko utinya ntiwabwira umuntu ntiwamureba mu maso ngo umubwire n'icyo mvuga ni ikintu kiri aho gifobagana kiraho abanyarwanda muri aho ni ibintu kuba ndi umwe muri mwebwe birambabaza
kubaho cyo gusubiraho mukuru muto nta muntu uhangara ikibi ngo cyangwa ukora ikibi ngo umubwire ati ntabwo ari byo koko ubu ni uko mumeze muri ibi biraho bitagira icyo byanga bitagira icyo bikunze kizima bitabe bikaba ibintu bijyana ne amazi akaza akagutembana akagutwara ukagendera hejuru ukarinda aho kuroha ukaba wanapfa ubu ni uko mumeze mwebwe mwese muri hano abayobozi guhera ku muto kugeza ku mukuru n'igihugu cyanyu ubu ni uko kimeze muri abantu wakwicara mu cyondo ntumenye ko ari n'icyondo ukavuga ngo ntakivamo ntagihagurukamo kikababara kikagira agahinda ukibera mu cyondo nuko mumeze hari abayobozi natumiye ngo baze hano bari ni adiminisitireta w'akahe karere ni Kicukiro ni umudamu ugomba kuba ari hano ari hehe aha nahoraga nifuza kukubona ngo nkubaze nawe uribuka ubwo naje muri Kicukiro ndi kumwe n'aba prime minister nari kumwe n'aba ministers n'abandi tukaza tukabona inzu ahantu ku muhanda iri aho imaze igihe bambitse ibintu bisa n'iby'abantu b'abasazi bambara urayibuka twari kumwe twari kumwe nyakubahwa waraduherekeje twari kumwe ndabyibuka yego ndabyibuka nyakubahwa perezida wa repubulika ibyo twasize tuvuze aho ngaho urabyibuka nabyo yego ndabyibuka hanyuma y'amezi nza kongera kuhanyura nsanga nta kintu na kimwe kigeze gikorwa nabyo urabizi ndabizi nyakubahwa excellence murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika cya mbere na mbere turasaba imbabazi kuko habayemo gutinda nta mbabazi nkeneye wensobanurira ibyo nakubajije mukimara kubitwereka twegereye uriya nyiri uriya mutungo yitwa Yannike dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cyageze bite dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cye cyari cyararangiye duti ajya gusaba ikindi aho akiboneye bivuze ngo mwageze mute mwaramwegereye twaramuhamagaye yavuga ibyo wavuze mbere twaramuhamagaye baramwegereye bagiye barahendahenda bagiye bomboka baramwegera twaramuhamagaye nyakubahwa perezida wa repubulika dusanga yari icyangombwa cye cyo kubaka cyararangiye wamuhamagaye hashize igihe kingana iki maze kubibabwira meya w'umujyi wari uhari nawe ninjye wagombye kugusubizayo ahantu twagiye mbere Your Excellency nk'uko mwabitwibukije tugezeyo twasanze yabanza usubiza ikibazo nkubajije nabanje kubibereka ngomba no kugaruka kubibibutsa abari bubikora ubwo niko byagenze Your Excellency niko bikwiriye kugenda ntabwo ariko bikwiriye kugenda kubera iki ariko byagenze rero twarakurikiranye ariko imbaraga twashyizemo barakurikiranye aho wasubiyemo aho narinze kubabwira mugasubirayo mwarimu arakurikiranye twaramushatse mwarimu arakurikiranye n'icyo mbaza mbere ntabwo twakurikiranye
uravuga ibitari byo kubera ntabwo twakurikiranye ko munatubaza turashaka ibibazo nanjye hari aho byagera nkatera ibibazo gaburiya ubona utera ibibazo abandi bantu nanjye nshobora kubatera ibibazo navuga uvuga wabanje kutekereza narabye ndahabereka umara igihe mudakurikirana ndinda kongera kubisubiramo mbwira Prime Minister bwa kabiri nyuma y'amezi uratinyuka ukabisimbuka gusa ndakubaza utinyuka uvuga ngo niko byagenze uko byagenze gute kubera Excellency mwarabitweretse hashira amezi ageze kuri abiri koko nane hashize amezi ane sinzi ukuntu bara hashize amezi ane ibyo Excellency twararangaye we are sorry for that kurangara birimo iki mu buyobozi harimo allowance yo kurangara wowe buri munsi ku kintu cyose bakubamo kurangara ntabwo ariko byakagenze yo Excellency twararangaye kuko bigendera iki gutyo rero iki kibazo kuki bigenda gutyo muba muri yo Excellency abona n'igisobanuro twagira kuko habajemo kurangara muratwibutsa koko muraho ariko nta mbaraga mugira nta ibintu biraho bikaba mu mubiri no mu mutwe byose bikaba ibintu bibi mukabyemera ibibazo se igihugu gifite gihanganye nabyo ubwo uruhare rwanyu rubaye uruhe ubu ibintu bizajya bipfa muraho mwe mureba muri abantu beza batajya bagira icyo bavuga batagira uwo babwira batagira haba hagize igikorwa kikaba icyaha gusa ubu mwumva ariko niko mwaremwe niko mwiyumvamo nibyo mwiyumvamo muri aho gusa icyongereza nibyo bivuga neza ngo neither here nor there ntaho muri ubu tubatungira ibyo gusa ngo ntaho muri inkuru mbarirano iratuba nkora mutima za radiyo urumuri iyo nza kubabwira ariya magambo ntangije ikiganiro sinshyireho aya magambo ye n'amashusho ye ngo mubyirebere mwari kuvuga muti kuri radiyo urumuri bafite uburyo bahimba inkuru bafite uburyo bakabya inkuru ese hari aho nigeze nkabya mvuga ko yatutse yivuye inyuma adakanja indimi agatuka abanyarwanda agatuka abayobozi mwambwira muti yarasanzwe abikora nibyo ariko biriya yavuze ejo bundi ni ibintu birengeje ikigero nukunze kuvuga ngo umuntu kanaka abantu runaka ngo barenze umurongo utukura ariko ndibaza we niba utukura gusa we yarenze urengeje gutukura ndibaza ko n'uw'umukara yarawurenze n'uwo n'utukura yarawurenze
n'uw'amabara yandi yose yarayimirongo yarayirenze yageze hirya y'igipimo ntabwo kwisi nari nigeze numva abayobozi umuyobozi uvuga byiriye hano nuko ntazi bashyiraho mfite diskuru za Hitler hara sinzi ukuntu abantu bashoboye kuzibona ndazifite kubera kumvuga igifarama Deutsch nacyo bakita Deutsch mu cyongereza ni ikidagi ndacyumva wenda hari amagambo ashobora kunshika ntabwo Hitler yari yarigeze atuka atuka ingabo ze abantu bo mu ishyaka rye abadage muri rusange ntabwo yari keretse niba ari biri muri discours zindi afite ntabwo yigeze ni nayo mpamvu bamushyize imbere abo muri nationalisme socialiste abanazi ntabwo numva igikoreya ariko abakoreya impamvu bakiyanganira uriya mu perezida wabo kurenda bashaka kuvuga Koreya ya ruguru nuko atarabatuka bigeze hari n'ubwa mbere ku isi ngiye numvise umuyobozi mu perezida atuka abamukorera abakozi be abayobozi agatuka abaturage bose b'igihugu ku mugaragaro abareba mu maso kamera zimucanyeho nibwo bwa mbere mbyumvise mfite imyaka ihagije yo kuba narabonye byinshi muri iyi si mfite n'ukuntu nahugukiwe nakoze n'ubushakashatsi nk'umunyamakuru mbikora ubushakashatsi nta handi nigeze mbibona ndagira ngo abadukurikiye rwose mumbwire ndabashimiye kandi abatangiye kutwandikira mutwandikire muri benshi muduhe ibitekerezo muduhe icyo munamwe mubivugaho ndetse abashoboye kuza hano namwe muze banashyizeho umurongo ubinjiza mu kanya hari mugenzi wacu wari winjiye ngira ngo ijambo rya perezida nirivaho umwinjize noneho aze wenda ngera afite ndibaza ko yari afite ibitekerezo ariko mbonye ahise avamo niba yararambiwe simbizi ariko namubwira kuko ndibaza ko adukurikiye namubwira akagaruka rwose ngahita mwinjiza kuko iki nicyo gihe abandi mudukurikiye rero ndabasuhuje Clementine Mahoro uti ntawavuga ko muba mubeshya kuko nkeka ko benshi tuba twabibonye nibyo nanjye navugaga mu kanya gusa urambane n'uwo urambane n'uwo perezida wawe Bwana Simuka we wahisemo neza ndabyumva ko ubwo uri kuningura ndanyuba ko uri kuningura ariko rero ntabwo ari igihe wamuhisemo yanguyeho gutyo yanguriyeho gutyo ngo akabi ntawukihamagarira ndagusuje Auguste wawa nawe avuga uti nabaho ku isi ya Rurema niho nakumva perezida utuka abantu abereye umutegetsi abita icyondo Imana ifashe ndabasuje mwese abadukurikiye abo nuko nabonaga aribwo bari bacyohereza za message ariko ndagira ngo hano twumvikane ku kintu kimwe nuko gutukana gusebya mu ruhame ni ibyaha bihanwa n'amategeko biri mu mategeko ahana ese perezida afite uburenganzira bwo gutukana
afite uburenganzira bwo gutuka uwariwe wese twere kuvuga abatuka uwariwe wese ese afite uburenganzira bwo kumutuka niba jewe nawe tutabufite kuki we agomba kubugira twakwibaza tuti ese imirimo akora we imuha ubu burenganzira mukaje narebye je bita za attributions za president ziteganywa n'amategeko imirimo president agomba gukora iteganywa n'amategeko n'uburyo agomba kuyikoramo naho nabonye bimwemerera gutuka abayobora jewe nabonye aba president bayoboye Rwanda nta numwe nigeze numva atuka abayobora akagira naho akabije tuka abanyarwanda ibyo kuri bo byaramahana kwa yobozi nabonye bayoboye Rwanda ntabwo mu kanwa kabo higeze hasohokamo igitutsi ntabwo yewe no kugaya mu ruhame ababafasha mu mirimo ntabwo bigeze babikora ibi rero nk'uko mwabivugaga badukurikiye mwagiye mu byina byandikaho no kumbuga n'amahano ariko sa mahano mu muco wa Kinyarwanda ahubwo hano ndagira ngo dushimangire ko ari ibyaha numu prezida ukora ibyaha umunsi ku munsi icyamukiza nuko bafite amategeko amuha ubudahangarwa bwo gukurikiranwa ibyo byaha ikindi kandi mu mategeko y'ibihugu byagenderaho byo biteganye n'ukuntu umu prezida ukoze ibyaha ibyaha yabafitiye ubudahangarwa bwo guhanirwa hateganywa amategeko ateganya ukuntu babanza kumuvanaho ubwo budahangarwa maze agakurikiranirwa ibyo byaha yakoze ahangaha ndagira mu mvuge ko ibyo uburyo bwo ibyo bikorwa byo kumuvanaho ubudahangarwa binyura mu nzego z'inteko ishinga amategeko bakateganya nyine uko bikorwa nka buriya byagombaga guteranya inteko ishinga amategeko idasanzwe y'igitaraganya bukeye avuze ariya magambo yiza kuba ari inteko ishinga amategeko ya nyayo bira ni ikimenyetso kindi kigaragaza ko u Rwanda nta nteko ishinga amategeko bigira biriya mubona byose ni amagambo nta nteko ishinga amategeko tufite mu Rwanda ni nayo mpamvu n'amategeko ariho ngira ngo n'abanyarwanda amaze kubarambira kuko iyo amategeko adakurikizwa na perezida wa repubulika amategeko ntakurikizwe n'inteko ishinga amategeko wese wayakurikiza ukurikije nde ukurikije uruhengero ibyo reka tubireke ariko tugaruke kuri iki perezida mwakwibaza muti kuki yatinyutse gakora bya bintu ngewe yaratarageza hariya niba nibeshya nabyo mu bimwe yasanzwe tuka abanyarwanda twari tubimenyereye ariko ngewe mbona yaratarageza hariya twakwibaza tuti ese byagenze bite kugira ngo agere aho yifatira abayobozi bamufasha kuyobora ku gahanga bigeze hariya abatuke ibitutsi bitakwihanganirwa n'uwo ari we wese ahindukira ajye ku banyarwanda abanyarwanda bamutoye abanyarwanda bamushyize mu mwanya uriya mwanya arimo awuhagararemo abatuka ibitutsi bidafite ikigero kingana kuriya umuntu yakwibaza ati ese ikintu cyabimuteye niki ngiye kubereka igice kiganiro ejo bundi ahangaha tugeze nyine mu kwibaza tuti ikintu cyabimuteye niki muri iyi minsi muri ku buryo akora birabi turabisesengurana
reka tubirebe mbere yuko tubireba ariko nari ngiye guha mugenzi wanjye Dr. Etienne Mutabazi ikaze ndabona kirwana n'ibyuma mu gihe yagitungana akibitunganya abikore yitonze reka mbashyireho aka video mbembashyireho aka video navanye mu kiganiro twakoze radio rumuri yakoze ejo bundi kwa gatanu umunsi mu Rwanda bafungura police sabagina ibinyamakuru byahise byirukanyiraho biravugwa ku isi biravugwa mu binyamakuru byo mu Rwanda biravuga mu binyamakuru by'abanyarwanda bo hanze ariko kuri radio rumuri ko kubera umwihariko wacu uburyo tubona ibintu twe twabisesenguye ku bundi buryo twabisesenguye ikintu rero gisetsa nuko twebwe uburyo twabibonyemo ariko biri kugenda bigana ariho biri kugenda bigana n'abatindiye reka mbumvishije ndabona ishati namba y'ubundi muri live murabona muri icyo kiganiro nambaye indi shati kubiko nagace nakase k'ikiganiro twakoze tucyumva ko Rusesabagina yafunguwe aho twavugaga tuti ko Rusesabagina yafunguwe ntabwo ari yo nkuru ntabwo ari cyo cyatuma abantu basakuza ko n'ubundi yagumbye kuba yarafunguwe ahubwo byaratize ibyo twari twarabivuze kuva kera agifatwa tuvuga rero inkuru yariyo niyo ngira ngo mwumve inkuru twe twavuze ko ariyo dukwiye kugira inkuru kuganiraho kugiraho ibitekerezo dutangaho ndababwira nti niyi ngiyi muyumve noneho tugaruke turebe niba ibyo twavugaga wenda hari aho twabivanye cyangwa se uburemere bw'ibyo twavugaga reka twumve icyo gice cy'ikiganiro agace ni gatoya cyane k'ikiganiro twagize kuwa gatanu Paul Rusesabagina amaze gufungurwa ntabwo kuri twe kuba Paul Rusesabagina yafunguwe akaba atashye mu muryango we ntabwo ari inkuru kuri twebwe inkuru ni iyihe iyo nkoze ubungubu inkuru ni iyihe inkuru ngiye gusorezaho nyayo ni ipfunwe isoni iyo niyo nkuru inkuru ni icuraburindi n'inkuba ziri mu mutima Paul Rusesabagina asize mu mutima wa Paul Kagame iyo ni inkuru muza kuko izagira ndetse n'inkurikizi buryo inkuru nyinshi nizi nzabigarukaho mvuga ni tariki 24 werurwe 2023 nabivuzeho yuko inkuru atari uko Rusesabagina yafunguye inkuru ni igisigaye mu mutima wa Paul Kagame icyo nicyo kirakomeye nicyo ngira ngo sige mvuze ndanyize ibiganiro byacu mvuze igisigaye mu mutima we umwijima inkuba imvura igwa mu mutima we no mu mutwe we kuko ntabwo afunguye Paul Rusesabagina abishaka n'abarabizi yanabivuze no muri kiriya kiganiro hagati ni ukuzareba ni ukuzaganira ibyo rero ni ibintu bishobora kuzagira inkurikizi cyangwa se bishobora kuzagira ikizabikurikira kuko nkurikije uko muzi biriya bintu bizamurya bimwonke kuko hari n'abazajya bayimucyurira cyangwa se babitangazamakuru henshi nibyo bari kuvuga n'abasoma ibinyamakuru byo mu Bwongereza
na za agence zitangazamakuru bose nicyo bahuriza bavuga ati yari yaravuze ko nubwo byagenda biti nubwo batera urwana ati none ati ni igitutu igitutu gitumye ibyo nkuri kwambaye gusa ni ibintu bigaragara twagiye bimenyeza twagiye dutanga nyine byizo ntambara nahoze mvuga nti Emile wa Qatar kubona abwira Kagame ngo afungure sosa bagina ese ari kwanga yanze Emile ari kubwira Amerika ati ngendere noneho yanze ya ibyo rero niyo nkuru y'uyu munsi igisigaye muri Paul Kagame kipfunwe kisoni cya mukushi muzakurikiye neza amenyo ye muri iyi minsi ni imbere ubuzima bw'abaganga abaganga bazakurikiye ubuzima bw'amenyo ye barebe mu mutima we kandi bira bintu bishobora kuzatuma akora amakosa muri iyi minsi iri imbere kubwira ibyo bintu bimurimo nyuma bavuga nti ni ukubikurikirana ibyo nibyo nagira mbabwire kuko niyo nkuru y'uyu munsi inkuru ntabwo ari uko Paul Rusesabagina yafunguwe inkuru ni cyasigaye muri Perezida Kagame mu mutima we mu bwonko bwe mu menyo ye nicyo kizana muri mutima za radiyo urumuri ayo magambo nayavanye mu kiganiro nakoze nkimara kumva ko Paul Rusesabagina yafunguwe yarekuwe ntabwo nubwo avuga ngo nta pressure bamushyizeho ntabwo yarekuye Paul Rusesabagina ku bushake bwe ntabwo ari ku bushake bwe yaba we ndetse nahoze mbona n'abandika bati sinzi impamvu tutamugize nk'abandi ati ubu ngubu ntabwo abakivugwa bavushaka kuvuga ko bari kuba barabahise bamwica ariko yamurekuye atabishaka amurekura asigarana tuzi umujinya we tuzi ukuntu twebwe dukurikirana imyitwarire ye uburyo yifata ibyo avuga uburyo ahagarara uburyo ibingibi na biriya bimugiraho ikintu mu mutima cyangwa ingaruka niyo mpamvu navugaga nti biracitse kuba arekuye Rusesabagina ntabwo aramurekuye kuko yagombaga kumurekura byo twabivuze agifatwa akiba kimushimuta navuga ati mwikururiye umuriro murekure uwo muntu mugire vuba mumurekure ishyano ritazagwa ku Rwanda yamurekuye rero atabishaka ariko umujinya yasigaranye ipfunwe yasigaranye niryo navugaga nti dufite ikibazo muri iyi minsi iri imbere abanyarwanda bafite ikibazo muri iyi minsi iri imbere isi igiye kumugira ikibazo mu minsi iri imbere kubera umujinya uburakari mukushi umushiha w'icyo kintu nta minsi itatu yagezeho murebe ibibaye wavuga muti ese simpunga ubwirwa n'iki ko bifitanye isano mu kanya twari twemeranijwe ko yatukanaga yarasanzwe abashyiraho ababwira amagambo agize ariko haratarageza hariya kuko ibyo yavuze ejo bundi birakabije ubu tugiye gutangira hari umutumirwa untegereje kugira ngo dutangire ikindi kiganiro twabateguje gikurikiyeho
niyo mpamvu ngira ngo nihutishe kino nibura nko mu minota 10 tube turangije kuvuga kuri ingingo mvuga muti ntabwo yari yakagejeje hari none se hagejeje kubera iki kuki ameze nk'uwataye umutwe nk'uwabaye wanze abantu bose sinzi impamvu atabateye imigeri cyangwa kubite cyangwa nibaza iwe uburyo yifata cyangwa yageze ahandi hantu hatari za kamera ngira ngo agenda atere imigeri ku mubiti no kubera umujinya wo kuba ararekuye Paul Sesabagina yewe ubusesenguzi bwanjye no kumenya n'ukuntu muzi ntabwo natandukanya uriya mujinya yagaragaje n'uku mushiha yagaragaje hariya muri iriya asoza iriya nama yakiriya yariya mahugurwa ntabwo yewe mbitandukanya cyangwa se ngo mbure kubisanisha no kuba yarari ku Rusesabagina akasigara agasigara ndyufu ntabwo iminsi itageze kuri itatu bigahita bikurikirana ngewe nabivuze mbere nabivuze mu kwa gatanu nimugoroba kwa mbere ibyo navugaga dore nibyo mubonye kandi nakabikara cyari inyuma nakabikara cyaza kuko bira bintu yaratari yabibona mu butegetsi bwe yaratarabona ikintu kimugamburuza kimuvana kwizima kuko imbere y'abanyarwanda aziko bira bintu byamutesheje baba uburi ari wagomba gukora ibyashowe byose kugira ngo abereke ko kibafiteho ububasha niko kubatuka kuri iyo ibyo rero ni ibintu biteye agahinda kuko mbere yo gusoza ndagira ngo mbabwire cyangwa se twongere twite tusesengure bukeya twite bukeya ku gitutsi gikomeye isi idashobora kwihanganira umuntu wari wese adashobora kwihanganira nta muntu n'umwe wagitukwa ngo asigare yicaye mwumve icyo yabwiye abayobozi muraho ariko nta mbaraga mugira nta bintu biraho bikaba mu mubiri no mu mutwe byose bikaba ibintu bibi biyari mukabyemera ibibazo se igihugu gifite gihanganye nabyo ubwo uruhare rwanyu rubaye uruhe ubu ibintu bizajya bipfa muraho mwe mureba muri abantu beza batajya bagira icyo bavuga batagira uwo babwira batagira haba hageze igikorwa kikaba icyaha gusa ubu mwumva ariko niko mwaremwe niko mwiyumvamo nibyo mwiyumvamo muri aho gusa icyongereza nibyo babivuga neza ngo neither here nor there ntaho muri ubu tubatungira ibyo gusa ngo ntaho muri muraho nta mbaraga mugira muri ibintu ntabwo bakiri n'abantu
mu mubiri no mu mutwe imana imbabarire rwose gukora kuri radio biranshumuza umunsi ku munsi ariko imana irabizi iziko mbangambiriye irambabarira iziko mbangambiriye gukora ibihesheje agaciro ninde muntu waza hano yewe no bamfite ububasha bumeze gute yewe si impunga aroyizi mwicaye imbere akambwira ngo ndi ikintu ki ku mubiri no mu mutwe ndi ikintu mu gifaransa baravuga ngo bavuga kuri débile débilité physique et mentale abwira bari abategetsi bari abantu base bari bamuri imbere ko ce sont des débiles mentaux physique et mentaux bishyize mu gifaransa abashobora kuyishyira mu cyongereza bishyire mu cyongereza ariko ayo mafugambo ntabwo arayange murayumvi ushidikanya hambwire mbisubiremo bisubizeho perezida wa repubulika amategeko amuha uburenganzira bwo gutuka abantu mu ruhame no kubasebya mu ruhame no kubagira kubambura ubumuntu akabagira ibintu akababwira ko ari abadebile ari ibintu batuzuye mu mubiri no mu mutwe icyo cyaha ubugenzacyaha mu Rwanda ngira ngo bwakagombye guhera ko buhaguruka wenda bwavuga buti afite ubudahangarwa ariko n'inteko ishinga amategeko n'inzego zose zakagombye guhaguruka kuko nizo yabwiraga ntabwo yabwiraga bari bari bamwicaye imbere gusa bari bakwiye guhaguruka bakavuga bati hakurikizwe inzira zose sebe n'amategeko simwambura ubudahangarwa hajye imbere y'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha ahanirwa ibyaha yakoze cyane icyaha cy'indengakamere ntabwo numva umuntu abituka undi mu muhanda cyangwa umuntu akubwira ngo uri debile physique et mentale ntabwo ari icyaha yakoreye bari abayobozi gusa ntabwo ari icyaha yakoreye abanyarwanda gusa ni icyaha yakoreye abantu bavukanye buriya bumuga mwavuga muti arize simpunga urakabya ntabwo ariko ayo magambo ntabwo arayange ayo magambo naye mu kandi gace ntabwo ngiye kukabashyiriraho kuko nabashyiriyeho amagambo ahagije yavuze hariya abita ngo ni spineless ngo ni ibintu by'icyondo akabambura ubuntu ubumuntu akabagira ikintu n'ikintu nacyo ngo kidashobotse muri ibintu biraho mbabariye ntabwo ari byo uri kubivuga ndi gusubira mu byo yavuze ibintu biraho biteye nk'icyondo bifubagana ntabwo ari abantu ntibakiraho abantu reka rero iyi ngingo nyisoreze hano kuko umuntu yabivugaho byinshi kandi tuzanabigarukaho ariko ibi perezida yakoze ejo bundi birengeje n'ubundi yasanzwe atukana yarasanzwe apfobyanya yarasanzwe atesha abantu agaciro ariko ibintu yakoze ejo bundi nibo bwa mbere yabikora kandi birababaje ndagira ngo nsoze kuri iyi ngingo muha ubutumwa mubwira ko agenda agafata kamera agenda agafata
abanyamakuru agasaba imbabazi abanyarwanda agasaba imbabazi abayobozi kumugaragaro abivuga imbere ya za kamera agasaba imbabazi abantu bavukanye ubumuga yagiye apfobya kumugaragaro abyitirira bari abantu batabufite ayo mahano yose yakoze ejo bundi gyewe Perezida Kagame rwose niba ushaka kugira ngo uzongere kureba amaso mu maso abanyarwanda n'abayobozi bawe ikintu nkubwiye nicyo nicyo cyonyine rukumbi gishobora kuzatuma wongera kureba mu maso abanyarwanda n'abayobozi uyobora kuko ibyo yakoze birengeje urugero nshuti kora mutima za radio urumuri rero reka dusoreze iyo ngingo hano uko mfite umushyitsi ngira ngo tuganire ku yindi ngingo noneho dukomeze ibiganiro byacu muri inkora mutima nk'uko mpora mbibabwira